Hello guys, uyu munsi ndagira ngo mbabwire, ngiye kubereka uno mukobwa. Uno mukobwa amaze iminsi akunda kuzana n'umuhungu hano mu ishyamba. Uretse nze mbereke, ngiye kumukurikira ndebe ahantu aba agiye buri gihe. Ngiye kumukurikira, uretse mbereke ahantu aba agiye. Uri kumva, buri munsi namubonaga aca munsi y'urugo nkayoberwa ahantu agiye, ariko hari igihe nigeze kubabona n'ubundi mbabona nta telefone mfite. Ndavuga nti ubutaha nongera kumubona nzahamukurikira ndebe ahantu aba agiye. Uyu mukobwa naje kumukurikira, ariko urebe, undebere ibintu agiyemo, undebere ibintu agiyemo we n'umuhungu agiye gusanga hano mu ishyamba. Undebere uru rushyamba ari kwinjiramo, ahantu ukuntu hameze. Wenda hano ho ni heza, ndakeka hano atari no kumbona. Hano nageze hano ndamubura kubera ko hari mu ntuza nyine, hari mu mashyamba y'ibizitane, yari yinjiye noneho mu matete. Nageze hano ndamubura, ndanza kumushakisha hose. Urumva, nabanje kumushakisha hose ngo ndebe ko mubona, ndamubura nyine. Urabona hano yageze mu matete, mu mashyamba, sinzi niba muri kubibona, ni mu bishyamba bya danger. Buretse nkwereke mu kanya, ndaje nkwereke ibintu bagiye kuba barimo. Ndakeka hano noneho ntangiye kubabona. Dore urabona hari umupira w'umweru, hari hagati mu ishyamba ahantu bicaye bahuye. Reba aha ibintu barimo. Uretse gato, uretse gato, hano ndabona bari bahagurutse, sinzi ibyo bari bari nyari bari guhoberana, banasomana, banakina. Uretse urebe ibintu bagiye gukora mu kanya, nibwo urahita uvuga ati cyabikoze noneho isi irashaje. Uretse gato, hano barongeye baricaye. Urumva, uretse gato, uretse gato, nk'umwanya mutoya. Ubushize nazanye video muravuga ngo ntago yari iya nyayo, ngo kubera ko nta kintu naberetsemo. Nabonye video yabaye ndende, ndavuga nti reka nyicemo kabiri, ariko iyo ni iya nyayo, iyo ni iya nyayo. Uraje urebe ibintu baraba barimo mu kanya, nibwo urahita uvuga ati ni uko wenda njya ngira ubwoba ko hari igihe nyine bazamfatira phone bagahita bayimena. Urumva, reba hano mu matete ibintu barimo. Do, bari gusomana. Ubonye ukuntu bari gusomana? Do, mu matete. Nabanje ngo mfotore wenda hatagira ngo ruguru yaho hari n'urugo, mfotora hose ngo muharebe ukuntu nyine ishyamba barimo hagati mu ishyamba, no even no mu bitete. Urumva, ndetse ndaje nkwereke ibintu barimo bagiye gukora mu kanya. Mana yanjye, umukobwa nkamubona buri munsi, buri munsi ari kubebera ava mu mashyamba, nkibaza uyu mukobwa baguze ishyamba mo hano, nkibaza umubebi aba avuye he buri munsi ku buryo mubona ari kuva mu mashyamba. Ushize nigeze kumubona nyine ari kuza, namukurikira cyane kubera nta telefone nari mfite, ariko buno bwo nibwo ngiye kugira. Buno baricaye bari kuganira, ariko buretse urebe mu kanya ibintu bagiye gukora. Uraje urebe, uraje urebe ibintu bagiye kujyamo. Urumva, buretse gato, bano bari bambonye hano, bari bambonye, nari muje nawe amaso n'uriya muhungu. Urumva, buretse gato, buretse gato by'akanya gato, umuhungu agiye guhita ahaguruka hano. Noneho wabonye hano umuhungu arahagurutse. Uretse urebe ibintu bagiye kujyamo. Urumva, nibwo rero ugiye guhita uvuga ati ibitsi irashaje bya nyabyo. Urumva, uretse urebe by'akanya gatoya, buretse gato, buretse gato. Nuko mbona nyine video yambanye ndende nyine, bari gutinda tu, ariko ndakeka bagiye gutangira, ndakeka bagiye gutangira ibintu bari. Hari ibyo nagiye mbona nkagira isoni, ndagaswi, nkumva nanjye ngize inoze ishaza rya danger. Urumva, uretse gato mukanya ibintu bagiye kujyamo. Urumva, uretse gato, buretse, itonde, itonde. Hano nuko nari ndi guhunza kamera nyine ngo batambona. Urabona nari nihishe inyuma y'uru rushyitsi. Bakubonye ruriya rujama, abonye atari urusore, kubona ari urusore rwahita rukwica. Wa kintu, umuntu aba agomba kwihenamiranya nyine ntabe bamenye ko ahari. Urumva, uretse gato, uretse gato, shadagaskigira isi irashaje mu ishyamba mpano, ukagenda ugakuramo gutya gutya gutya, udatekereza ariko. Ndabahita mbavutura, nibagiwe nyine tubyara, narangiye, byanarangiye mba nabavutuye urubuye mwana. Uretse urebe ibintu bagiye kujyamo hariya, kigakuramo umwana mu rushyamba. Sha, mana we, ibintu buno wagira ngo nta bwenge bigira, ndagaswengengere. Baretse gato urebe, uretse, buretse, buretse. Urabona umuhungu yahagurutse, ahagiye gutangira gukuramo. Uretse, buretse, hano niho kigiye gutangira gukuramo. Uretse urebe, uretse urebe, kigiye gutangira gukuramo. Uretse urebe utuntu kigiye gukora. Urumva, hano gitangiye gukuramo noneho. Urumva, uretse, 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 uretse. Sinzi ibintu hano bari bari gukora. Uretse, uretse, hano bari gusomana kwa nyine, bari kubanza gusomana before yo kugira. Uretse, uretse undebere ubukozi bw'ibibi mu bahungu n'abakobwa maraye mu mashyamba yacu, amashyamba yacu. Murebe ubukozi bw'ibibi bari gukoreramo. Uri kumva? Noneho uretse gato mbereke noneho uko ibintu batangiye hano. Ndakeka bari batangiye kugira noneho hano. Dore rwa ruhungu rurahagaze, dore rwa ruhungu rurahagaze. Sinzi ibintu ruri kubanza kumubwira, ariko hasi rwakuyemo, hasi rwakuyemo. Sinzi niba mutari kubibona. Uretse gato mbereke ukuntu hasi rwakuyemo. Urumva ni uko nyine ndi kubura buryo ki bafatisha fresh kugira ngo batambona. Urabona ndi hafi yabo, ndi inyuma y'igishyitsi, bambonye bahita bavuna umuntu gaceza. Ndi kwigengesera kugira ngo ntagira utuntu. Hano batangiye, wabibonye, babibonye. Nuko nari ndi kubanza kureba ku buryo mpagarara neza. Ndaje nsanga noneho bamanutse, noneho bari gutangira ibyanyabyo. Wabibonye? Sinzi niba ubibonye. Uretse gato, uretse gato mbereke, uretse gato mbereke. Wabibonye? Wabibonye? Uretse gato, uretse gato, uretse gato, uretse gato. Do do do, nta bahari baryamye.